cy'uko na bya bindi byaburaga uzabigeraho imana nigira gute nibishimo niyo mpamvu hari ibintu by'ibanze hari ibintu by'ibanze tuba tugomba gushimira imana hanyuma ibindi bikaza nyuma ibindi bikagira gute rero njye ndashimira imana kubw'iminsi ishize ndi hano narebaga mu telefoni mbona ko ifu narimaze iminsi 13 ariko ubwo yabazihereye ku isabato ubwo rero numva ko iminsi 14 turi hano ari umugisha w'imana kuba nta kibazo na kimwe twagize gute twagize sibyo hari igihe umuntu agira ngo ni ibintu yari agenewe ubwo byagombaga kubaho ntabwo ariko byagombaga kugira gute ntabwo ariko byagombaga kugenda ahubwo imana nyine yabikoze ku bushake bwayo irabishima ituma bibaho iminsi 14 turi hano twigisha by'umwihariko mwibutse kwibuka ko ku isabato nashimiye imana ko yarinze umuhogo wanjye ntugire ikibazo none dore n'ikindi cyumweru kirangiye nta kibazo kigize gute gihari nk'uko wa kabiri w'isabato numvise mu muhogo navuye hano ndi kuva mu muhogo atameze neza nirirwa atameze neza ariko ngeze igihe cyo kujya kwigisha numva umuhogo nta kibazo ufite ntabwo mbabeshye nari natashe hari igihe umuriro wabaye nk'ugiye bituma nkoresheje ijwi cyane mu muhogo rwose hazamo ikibazo numva harimo ikibazo nuko umunsi wakurikiye nirirwa ndi kuvuga nabi ndi kumva ko mu muhogo hagiye kugira gukomera nka sinshobore kuvuga ijwi ngo rigende ku buryo nari natangiye kuvuga mu cyake tangawizi cyangwa indimu kuko iyo ndi mwivuna akenshi iyo nkoresheje tangawizi birakira ariko iyo tangawizi sinayiriye indimu sinayiriye ariko nje kwigisha narigishe numva nta kibazo na kimwe mfite ese icyo si igitangaza ni igitangaza ntabwo nababeshya ni ibintu nanjye ubwanjye nabyoheje ndabase ku munsi wari wiriwe numva ijwi wapi ni gute nagiye kuvuga nkumva nta n'akabazo na kamwe mfite ibyo rero hari ubwo wagira ngo abantu badashima imana ashobora gutekereza ati ntabwo ari ikintu gikomeye ariko ni ikintu gikomeye kubera yuko nzi ukuntu bijya bimvuna iyo nagize ikibazo nk'umwivuna ugasanga ko icyo kibazo kikubayeho birakuvuna cyane kuko hano mu muhogo wumva hafatanye cyane ku buryo kuvuga wumva ari ikibazo kiremereye ariko imana yarabirinze hari n'ibindi byinshi yarinze urugo rwanjye ntibagira ibibazo byatuma nkenera kujyayo imana yandindiye mu kazi bituma ntakenerwa cyane ngo mbe najya ku kazi hari i Kigali ibyo byose rero njye nize gushimira imana ibintu byose iba yakoze nubwo byaba byitwa ko byoroheje kuko gushima ni ikintu kigomba kuba kamere yacu kubera yuko kuko ibikwiriye rero muri uyu mugoroba tugiye kwiga icyigisho ntakunda pe iki cyigisho ntabwo ngira gute ntabwo ngikunda impamvu ntagikunda ndibuze kuyibabwira si uko ari iki ni icyigisho cyiza nimwumva muraza kumva ari n'icyigisho cyiza kurokoka umubabaro ugiye kugira gute kurokoka umubabaro ugiye kuza uko wakwikinga ibyago birindwi by'imperuka iki cyigisho rero ntababeshye ntabwo nagitangiriraho nk'ivuna wapi kuko ni icyigisho kirimo ibintu bijya gutera ubwoba gutera iki ubwoba kandi siba nifuza ko umuntu yihanishwa n'ubwoba niyo mpamvu ntagikunda ntabwo nkunda ko abantu bihanishwa n'ubwoba bw'uko wumvise ibintu runaka biteye ubwoba ariko ni icyisho cyiza kandi ko nanjye nakize reka namwe nkibigishe kandi nizeye yuko ari icyigisho cyuzuye umwuka w'ukuri ubasha gukiza abantu benshi hanyuma hano dufite amateka y'abisirayeli mu gihugu cya egiputa sinzi niba munsi iby'abisirayeli bahuriye nabyo mu gihugu cya egiputa mwese ariko ubwoko bw'imana imana yabahanuriye sekuru wabo aburahamu ko ubwoko bw'imana buzamara imyaka 430 hehe mu gihugu cya misiri
biriya bintu byabaye kuboko bw'Imana yari byaratangiriye kuri Aburahamu. Aburahamu abwirwa ko igihano ahawe atari we kiri buze kujyaho, ahubwo kiri buzajya ku bana be, ko abana be bazajya kuba bazababarizwa muri Egiputa mu gihe kirenze imyaka 400. Hanyuma rero umuriro uri gushira. Ibiro nibyo navugaga, ubwoko bw'Imana bwagiye mu gihugu cya Misiri bugenda byari byiza, ariko kugaruka bibiki ikibazo, kuko bagiye bafite ikibazo cy'inzara mu gihugu kibaba yarateye inzara i Kanani. Hanyuma biba ngombwa ko Yakobo ajya mu gihugu cyahe cyo mu Misiri cyase muri Egiputa, kuko ariho hari ibyo kurya. Iyi nkuru yanditswe mu gitabo cya Bibiliya mu gitabo cy'Itangiriro mu bice kugura ku 39 mwabisangaho. Ariko igihe bamaze n'ikinini, kandi hari uyu mugabo witwa Yosefu, ari nawe wabaye nk'uburyo bwo kugira ngo na Yakobo agere mu gihugu cya Egiputa. Kandi igihe Yosefu abanyegiputa bari bakizirikana ibyo Yosefu yakoze, bakundaga ubwoko bw'Abisirayeli. Ariko ngo haje kwima umwami, sibyo ngo maze yirengagiza kumenya ibyo Yosefu yakoze, kuko impanga ari kwirengagiza. Ubundi ntabwo waba premier ministri w'igihugu ngo hanyuma hazagira umuperezida uza avuge ko atakuzi. Niyo hashira igihe kinini, abanyegiputa bari abahanga, bagomba kuba barabyanditse, bikaba byari bizwi ko hari premier ministri cyangwa se umuyobozi ukomeye wabafashije mu bintu bikomeye nka biriya yakoze byo kubakiza inzara no kuba igihugu gikomeye muri kiragi. Ariko iby'imirimo yakoze arabyirengagiza, ndetse ahubwo atangira guhata ubwoko bw'Imana ngo bukore ubucakara, mbega ngo baragirirwa nabi. Uko barushaho kubababaza, uko barushagaho kubababaza, niko barushagaho kugwira, niko barushagaho kugira gute kugwira. Abisirayeli banihishwa n'uburetwa babakoresha, barataka bagira gute, aho ni mu kuva igice cya kabiri, barataka gutaka kubatakisha n'uburetwa kurazamuka kugera ku mana. Kandi uko nababwiye, aba bari ubwoko bw'Imana. Imana yumva umuniho wabo, yibuka isezerano ryayo yasezeranye na Aburahamu, na Isaka, nande na Yakobo. Imana yumva gutaka kwabo, nuko irangije yumva uwo muniho. Hanyuma Mose wari waratoranyijwe kugira ngo azacungure Abisirayeli, yashakaga kubacungura mu mbaraga ze. Ariko Imana, iby'Imana rero biteye ukwabyo, iby'Imana bigize gute, kuko bitagendera ku bwenge bwa kimuntu no ku mbaraga ze. Mu by'ukuri Mose yari yaratorejwe ibwami mu bigendanye n'imbaraga za gisirikare, mu bigendanye n'ubwenge, bugendanye no kuyobora n'ibindi byose ibyo yari yarabitojwe. Ariko ibyo si iby'Imana yubakiraho, ntabwo iby'Imana igira gute. Hari abantu bibwira ko ari abanyabwenge mu isi bizahita bikomereza ko no mu by'Imana, ntabwo ari uko nguko bigenda. Iby'Imana bitangirana no guca bugufi, bitangira no kugira gute, no guca bugufi ukemera kuba nk'insuzugurwa. Iyo ushaka gukomerezaho ukazana iby'amapeti yawe mu bya gisirikare bya hano ku isi, ukazana iby'amashuri wize, ukazana ibya dogitora na za profesora abantu bagenda barata, nagira ngo murahize ko mukuri iby'Imana ntabwo ari aho bihera, ntabwo bitangira kuki umuntu yari afite, sibyo? Birabanza bikakumanura mu cyubahiro ukagera hasi ku butaka, hanyuma Imana igatangira kubaka ibyayo gahoro gahoro. Nasomye amagambo ari mu gitabo kimwe cy'Abadivantisti avuga ngo iby'Imana ntabwo bitangira ngo bitangira biciriritse, mu gihe iby'isi bitangira bikubita. Ubona ari ibintu bikubita biri ku rwego rwahe rwo hejuru, iby'Imana byo bitangirira hasi. Umuntu aba azaba umwami ukomeye mu bwami bw'Imana, ariko agatangira ari insuzugurwa hanyuma y'abandi bo. Mujye mwitonda rero igihe utangiye kwikwega wigira umuntu urenzeho umunyabwenge n'ibiki, nagira nkubwire ko iby'Imana atari uko nguko bikora. Rero Mose niwe ndi kuvugiraho,
Mose yari umuhanga byose yarabyize muri Egiputa yari yarahawe amahirwe kubyiga uko byagenze nabyiga neza muri biriya bice nababwiye niwe watangira mu kuva ariko Mose ashaka gukiza umwisirayeli yica umugi umunyegiputa biramenyekana kandi yarazi ko yamuhishe mu mucanga bitagize gute bitamenyekanye mu by'ukuri ishaka yari afite ryari ryiza si yaratangiye kurwanira ubwoko bw'imana hari abantu bibwira ngo ishaka ryose bafite mu by'imana ngo ryose imana iraryemera ntabwo ariko ishaka ryose umuntu afite mu by'imana imana igira gute oya ntazagira ugukanga hari igihe umuntu ajya hari inama y'itorero ikicara iti ibintu uri gukora si byo yarangiraga bati ngewe mfite ishaka ringuruma na mariva ku mana ndagira ngo nkubwire yuko ntabwo ishaka ryose umuntu agira rigendanye no gusohoza imirimo y'imana bisobanuye ko imana igira gute imwemere hanyuma rero uyu mugabo byari ngombwa ko ahunga ajya mu gihugu cy'abamidiyani agezeyo tekereza umuntu wari ku rwego tuvuge rwa generali cyangwa se by'amapeti singiye kubyitaho ariko yari akomeye kuko yari agenewe kuzaba umwami wa Egiputa isomo imana yamuhaye ni ukujya kuragira iki intama kubera yuko imana ifite ubuhanga buhanitse mu gutoza abana bayo kugira ngo bazasohoze icyo imana ishaka icyo imana yarakiminuje nubwo itiga nubwo itagize gute icyo ni ikintu izi neza niyo mpamvu ijambo ry'imana rivuga ngo muzajya mu ijuru mutabiheshejwe n'uko muri abahanga mu kumenya iby'imana muzajya mu ijuru kuko imana iza abatunganyiriza inzira zibajyana hehe ibyo nakomeje kuvuga mpagaze aha mwegurire imana imibereho yanyu ibindi byose mu byihorere imana izabishyira ku murongo icyo ishaka ni ikibuga cyo gukoreramo nta kindi imana igusaba ni ikibuga cyo kugira gute urufunguzo rw'umutima wawe ni wowe urufite ntabwo imana yinjira mu mutima ku ngufu icyo imana ishaka ni ugufungura umutima gusa ubundi ibindi byose nimara kuba umushyitsi mu mutima wawe yaravuze ngo nzicara tugire gute dusangire uko gusangira rero imana iraza igatunganya ibyawe byose bikajya ku murongo